erega naguma musona muba muntegereje kugira ngo mbabwire ibi bintu kubera iki birimo biraba. Kubera iki Bruce Melody ashobora kubona miliyoni ya views mu minsi ibiri. Mbere na mbere Bruce Melody we nka Bruce Melody ni big brand mu Rwanda, ngira ngo murabizi ko top 2 Bruce Melody ntabwo barimo muri top 2 mu Rwanda. Icya kabiri, uwo bakoranye nawe indirimbo nawe top 2 muri Kenya ntabwo yaburamo, ndetse no muri East Africa no umuntu azwi cyane, former Sauti Sol Bien. Ibyo ngibyo ubiretse, Bien yari afite indirimbo yitwa Extra Pressure hamwe na Ben Soul irimo iratrendinga muri Kenya. Iyo ndirimbo ikaba ariyo ndirimbo ya mbere irimo iravuga muri Kenya ndetse no muri East Africa. Extra Pressure Bien yari arimo aratrendinga muri Kenya. Icya kabiri, Nadia Mukami wo muri Kenya nawe yararangije kudropinga song na Bruce Melody, nayo Kipepeo yari irimo irabikora nyuma y'iminsi ibiri muri Kenya, yari irimo iravuga cyane. Urumva Bruce Melody akaba ari umuntu afite indirimbo yigeze gutrendinga muri Kenya yitwa Katarina, izwi cyane muri Kenya. Akaba abanyakenya nabo bumvise ko Bien yakoranye indirimbo na Bruce Melody, baza kwiruka kugenda kureba ati iyo ndirimbo imeze gute, kandi indirimbo irabakoma. Bakaba barakoze verse ya mbere kubera Bruce Melody arimo ararwana kugira ngo abe international. Verse ya mbere y'indirimbo iyo foto yari ya Bien, ntabwo ari Bruce Melody yaririmbyemo mbere. Nuko kuvuga ko yattractinze abanyakenya kandi abanyarwanda deja bumva ko indirimbo ari yabo. Ariko murabyumva cyane ngoma murabyumva. Bruce Melody yari umuntu yaramaze dutegereje ko azasaba imbabazi. Buri muntu yarategereje ko Bruce asaba izo mbabazi. Banyarwandakazi, iyi ndirimbo ni iki cyayinaniza gukubita views miliyoni 2 mu minsi 2? Niki? Iyo ushaka kumenya ko indirimbo ari hit, uragenda ukareba ese iyo bavuze abantu ijambo iyo foto barimo bararikoresha ku mihanda mu minsi just 2 yonyine, abantu baracyakoresha ijambo ngo katugusigira iyo foto, akagambo iyo foto karangije gufata abantu. Mwibuke ko Bruce nk'umuntu wumva showbiz n'akantu k'ishanga ntabwo yagasize inyuma. Indirimbo isohoka ni ya The Ben ku munsi umwe, my friend.